Urwaye iki, Gadi? Urwaye iki gituma uhangayika kandi ugasukanura amarira kugeza ku rwego rw'uko nanjye ubwanjye bintera ubwoba, Keti? Keti, please mbwira icyo urwaye kandi humura, humura sha, humura, humura. Boss, ntabwo byoroshye. No, biroroshye, Keti. Indwara yose iravurwa kandi ikabonerwa umuti. Ntabwo rero indwara urwaye ari kamara ku buryo wagira ubwoba bwo kuyinsobanurira cyangwa se kuyimbwira. None se Keti, ni icyo urwaye ku buryo uvuga ko gishobora gutandukanya urukundo rwacu kandi ntitugire icyo tugeraho, Keti? Keti, aho ntiwaba urwaye? Oh no, boss, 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 ndarwaye. Urwaye iki, Keti? Ndimo ndakubaza icyo urwaye kandi ndashaka no kumenya ni impamvu ki yatuma iyo ndwara yawe ihagarika urukundo rwanjye ngufitiye, Keti. Ntabwo byumvikana. Ushobora guca bugufi ugahora, hanyuma ukambwira ikibazo cy'indwara urwaye, Keti. Boss, indwara ndwaye irakomeye cyane kandi sinzi ko wabasha kuyihanganira, ndetse biragoye cyane kuyivuga, ukayivuga mu kanwa kawe, cyane ko ari indwara, sindabivuga gute, boss, ni indwara igoye ndetse idashobora Keti, idashobora gukira? No, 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 ntabwo naba nararuhiye akamama n'ubusa, Keti. Oya, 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 ntumbwire ko urwaye Oya boss, boss, ibyo uteka ntabwo ariko bimeze, ibyo ukeka ntabwo ariko bimeze, boss, ibyo ukeka ntabwo ariko bimeze, boss. Gusa ntabwo nzi nimba ndi bukubwire ikibazo cy'indwara ndwaye ukabasha kunyihanganira, boss. Keti, mbwira indwara urwaye, ndi tayari kuyakira kandi niyemeje rwose kuzihanganira ibizazane ibyo ari byo byose nahura nabyo waba ufite mu buzima bwawe. Boss, ndwaye indwara, boss, ndwaye indwara yo kugutinya. Keti, uri akana kabi. Keti, urabona ngo urantera ubwoba ukanetiza umutima ugatuma numva ibizunga mu mutwe binyuzuye, Keti. Keti, ayayayaya, ndwaje umutima, Keti. Uzi ko nari ntekereje ko urwaye sida? Keti, uri akana kabi, uri akana kabi, Keti. Ntabwo nari nzi ko umugabo nkanjye yagira ubwoba agatitira agatangira gupapa mu makote na za karuvate, Keti. Keti, warunteye ubwoba. Boss, urumva nyine gukundwa n'umuntu nkawe, umugabo kandi ukomeye cyane, utinyitse kandi utavugirwamo, ubwabyo biteye ubwoba. Rero kubitekereza numvaga ari ikintu gikomeye cyane ndetse gishobora kuntera ubwoba, ndetse no kwimajina ko koko uri umukunzi wanjye numvaga ari ibintu bidasanzwe kandi biteye ubwoba ubwabyo. Niyo mpamvu rero n'ubundi numvaga bingoye cyane kuba nzaba nisanzuye ndi kumwe nawe, nuko tugakundana urukundo rw'abasheri n'abashusho. Rero ntabwo byanyoroheye kubyakira, gusa ubu noneho ndumva maze gutuza mu mutima wanjye, noneho urukundo rwawe ndumva narwakira, boss. Keti, ntuntinye kandi ntugire ubwoba na buto. Ndi umuntu usanzwe nk'abandi bose kandi ntawe ntandukaniye n'abandi bose ubona. Wenda amafaranga mfite n'ubutunzi bukomeye, iyi banki yanjye ndetse n'izindi nzu zitandukanye z'ubucuruzi, imari. Wenda naba ntunze, mfite bimpaho n'amafaranga atubutse, ariko ntabwo bikwiye ko ndi umuntu nk'abandi, ndi umuntu uva amaraso nk'abandi keti. Ntabwo ibikorerwa abandi bakababara nanjye binkorewe naseka cyangwa se nkumva ari ibintu bisanzwe keti. Rero nta mpamvu n'imwe ufite yo kuntinya, ahubwo impamvu ufite niyo kunkunda, ukankundwa akaza ugasubiza umutima wanjye, cyane ko maze iminsi ntafite urukundo kandi umutima wanjye warajombaguwemo amahwa, ufite ibikomere watewe n'inshinzikazi z'abakobwa zuzuye muri uyu mujyi zagiye zikomeretsa umutima wanjye. Izo ngizo nazo zikaza zikurikiye amafaranga, atari urukundo gusa ruzigenza keti. Urumva rero umukobwa nkawe w'umuco kandi udafite ububandi nakanga gute kukwakira mu mutima wanjye keti? Ngomba kugukunda kandi nkagukundwa akaza kuko ubikwiriye kandi ukaba ukwiriye ibyiza byose keti. Uri umukobwa w'umuco kandi nahisemo nitegereje cyane cyane ku bwiza n'uburanga ufite, ibyo ngibyo bibereye umugabo nkanjye keti. Nubwo nyamara uhakana ko utari mwiza kandi ko utari izuba ikizungerezi nyine nk'abo bakobwa niriwe nkubwira, gusa mu ruhande rumwe uri mwiza keti. Icyo wazize ni ubukene, gusa ubu ngubu ugeze mu maboko meza, nawe ugiye kumera nk'abo bakobwa, gusa aho muzaba mutandukaniye ni uko uzaba uri umukobwa mwiza w'ikimero, mwiza ku buranga ndetse no ku mutima. Cyane ko njya kuguhitamo nabanje kukwigaho, nkareba imico yawe, ibyo ukora ndetse na kamere yawe keti. Uri umukobwa utinda kurakara, uri umukobwa wihangana kandi umukobwa wubaha. Rero umukobwa nk'uwo niwe ukenewe mu rugo rwanjye rw'ituze, nkeneyemo amahoro ndetse no kubaka nkatuza, nkabyara utwana twanjye twiza, nkatubyarana n'umukobwa nkunda nkawe keti. Muri ako kanya ubwo numvaga amagambo meza bose yambwiraga, numvishe umutima wanjye utera cyane, ndetse sinigeze ntekereza koko ko ibyo ndimo kumvisha amatwi yanjye ari umuntu nk'uwo nguwo nyine urimo kubimbwira, w'umukire kandi ukomeye cyane, nk'umukozi we umukoropera muri banki. Nubwo numvaga nishimye mu mutima wanjye, gusa uruhande rumwe naravugaga ntahari wenda ni bwa buhehesi bw'abagabo, ahari wenda yaba yifuza gusa uwo bazajya baryamana, agakobwa nyine k'akanyacyaro kadasobanutse azajya ayobora mu nzira ashaka ndetse akanabwira ibyo ashaka, nuko kakamwumvira kandi kakamutega amatwi. Umwe nyine avuga ngo keti, nuko akaza yirukanka inkweto yazitwaye mu maboko. Nubwo nakomeje gutekereza ibyo ariko siko byagenze, kuko nyuma y'igihe gito cyane tumaze kumenyana ndetse no gukundana ndetse maze no kwakira ko koko ko maze gukundwa nawe, hari ikintu kidasanzwe yongeye kunkorera cyagaragaje ko koko ankunda by'ukuri, ko kandi yifuza kubana nanjye. Ntibyatinze nyuma y'iminsi 3 nyuma y'uko tubonana, ubwo nari naraye iwe amaze ndetse no kumbwira ko ankunda, nibwo n'ubundi yaje kuntumizaho mu rugo iwe, ngendayo nuko ambwira amagambo akomeye cyane yankoze ku mutima, noneho ntangira kwizera ko naba nkunzwe koko na boss wanjye, ubundi nakoroperaga muri banki kimwe n'abandi bakozi bose basanzwe. Uko byagenze nkigera iwe mu rugo, yaranyakiriye neza cyane, nuko amfata neza, amfata nk'umwamikazi nyine umutima we nk'uko yahoraga abimbwira. Gusa natunguwe no kuhasanga ababyeyi be, inshuti ze ndetse n'umuryango we. Uyu ni umunsi wanjye w'ibyishimo kandi ni umunsi marayika wageze mu buzima bwanjye agiye kubonekera abari muri iyi nzu yanjye. Petit frere, andi hano ngwino nkwereke igitangaza cy'umukobwa cyaje hano mu nzu yanjye sha. Ariko sha ubwo aho ngaho urimo urahamara iki kandi hano mu nzu hari iribagiza, umucyo wabaye umucyo kandi umucyo urimo kwererana mu maso yanjye ndetse no mu nzu yanjye. Ngwino sha, ngwino uramutse uyu mwarikazi, ubundi mutari muzi ariko uyu munsi mugiye kumenya. Grand frere ndaje. Banguka sha. Keti ugeze hano Keti ugeze hano gute Keti? Ndarota cyangwa Jesus.